Waarom ze maar hoor? Abarutsuro Karungi Nabangororero bari hano nabandi habavuye no mu mujyi wa Kigali kandi abo ngabo tuba twagendanye hari ubwo njya mbibagirwa ntabwo nizere ko mwaramutse neza mwese muraho mumeze neza abo hakurya hariya turi kumwe muraho muraho mumeze neza mwakoze kuza mungana mutya ngo twongere duhure tujye imigambi yo kwiyubaka no kubaka u Rwanda rwacu murakoze cyane ndabakunda cyane mwese rwose murakoze urwubaka rero nyine agera naho ahera hari ibyo tunasanga tuvuga tugasanga aho ngaho usibye bari abashatse kwiyitirira ikivu ariko ubundi ikivu abanyarwanda bose bagisanze hano sibyo hanyuma n'abantu rero twebwe twese abantu bagira ibintu bavukana bakurana ari ubwenge ari amaboko n'ibindi ibyo byose n'ibyo kubakiraho ibyo Imana yaduhaye tuvuka ubwo bwenge turabwongera tukamenya tukabikoresha kubaka ibindi ari kiriya kivu n'ibindi ni imisozi ndetse myiza ihora itatse u Rwanda byose tugomba kubibyaza umusaruro ari ku misozi ubwayo ari no mu misozi hari ibiyirimo ubwo rero duhera aho ngaho twubaka ibikorwa remezo Minisitiri w'ubuzima yari amaze kutubwira ibikorwa bimaze gukorwa mu bijyanye n'ubuzima tugomba kugira ubuzima bwiza tugomba kugira ubuzima bwiza kugira ngo tubone uko twubakira buri bya bindi dusanga ubuzima rero mbere yaho banatubwiye n'iby'uburezi uriya musore wari uri hariya ndetse n'inkumi yamubanjirije batubwiye ibyo bamaze kugeraho nk'abo ku giti cyabo niko kwiyubaka rero kwiyubaka nk'abantu buri umwe ku giti cye ndetse bisumbye twese hamwe dufatanije tukubaka u Rwanda sibyo ndetse tukubaka umutekano Yeah.
Ndibuka bimaze kuba kera. Ngira ngo byari 96. Ariko naje hano. Naje hano nsanga igice kimwe cy'Abanyarwanda kiri hano. Ikindi kiri hakurya y'amazi muri Congo. Hanyuma mu byo nababwiye icyo gihe narababwiye ngo abo Banyarwanda bari hakurya turashaka ko bataha kandi turashaka ko bataha ku neza kandi koko twarabacyuye barataye ndetse hataha benshi bake yabashakaga gutera ibibazo abo basigarayo bamwe muri bo wenda baracyariyo cyangwa bagiye ahandi bazaza kandi bazaza ku neza tunabakire tubatuze nk'abanyarwanda bikorera ibyo bashaka gukora Hanyuma ikindi kuva ku mutekano no kubaka ubuyobozi bw'inzego kandi ubuyobozi bukora neza buyobora neza bugendera ku mahame ya FPR nayo Rwanda rushya na FPR nabo bafatanije kugira ngo tugeze igihugu cyacu kure kuyobora neza no kuvuga ngo umuturage w'u Rwanda ikimugenewe kigomba kumugeraho agomba kukibona ubuyobozi mu buyobozi bwiza ntabwo habamo abayobozi bafata ibigenewe abaturage ngo babigire ibyabo ibyo turabirwanya mukwiye kubirwanya namwe mukuriye kubyanga Hanyuma rero ibisigaye cyane cyane muri hano za Karongi na Rutsiro muturiye kiriya kiyaga kirimo byinshi ubu nsigaye numvise ko musigaye mufitemo ngo n'amahoteli agenda hejuru y'amazi nibyo ko nagashya ntabwo byari bisanzwe hano nimwe mwabizanye ayo mahoteli rero usibye ari ku butaka hatagenda turashaka ko yubakwa akaba menshi kandi akaba meza
Ntabwo twifuza gukora gusa Ntabwo twifuza gukora gusa twifuza no gukora imirimo inoze ibintu byose bikaba byiza Hanyuma hari umuhanda uva hano muri ibi bice ugenda ukagera za muhanga ukomeza ujya mu mujyi ntabwo nishimye cyane kuko ikibazo numvise gihari cyari kwe kuba cyarakemutse kera ariko ndabasezeranya ko kigiye gukemuka byanze bikunze aho tuvugira ha abombwira barumva kugira ngo ibyiza bitatse utu turere ndetse byubakira ku kiyaga abantu bashobore kubigana ku buryo bworoshye cyangwa se umusaruro uturuka hano ushobore kugera ku isoko y'ahandi mu gihugu cyangwa mu mujyi w'u Rwanda mukuru byoroshye ndetse muvanemo ifaranga nibyo nibyo bijyana n'umutekano umutekano ndawizeye kandi ndabizeye kuri wo rero turashaka ko ari abakerarugendo ari abandi bikorera bacuruza biba urujya n'uruza hagati y'utu turere n'ahandi imihanda imihanda bayivuze amashanyarazi bayavuze ari inyubako zindi ari z'amashuri ari izaho bavurira birahari twavuga ko ari byiza ariko turashaka ibirenze turashaka kubyongera turashaka kubyongera ubu iri tariki ya 15 y'ukwezi gutaha yarango dutangire ejo no guhitamo gukomeza urugendo urwo rugendo tuhozemo tumazemo iminsi ariko noneho tukagira umuvuduko wiyongeye umuvuduko wiyongereye wa byinshi ariko mujye mwongeraho kandi byiza tujye dukora ibintu neza kandi bigera kuri buri wese
bigerwamo uruhare na buri wese ariko kandi icyangombwa kurusha bikagera kuri buri wese rero ndabashimiye cyane sanswe mbashimira ibyiza bimaze gukorwa ndifuza ko dukora byinshi kandi ndabyizeye kuko mbizeye abinyuma hariya turacyari kumwe mwakoze cyane mwese ari n'abandi hirya hariya tutabonanye muraho n'abandi kuri uriya ruhande mumeze neza murakoze cyane reka namwe murakoze reka rero ahubwo nzashaka umwanya nongere ngaruke hanyuma mbashimire hanyuma koko nihabamo no gutarama nyine urumva ko natwe tutabyanze mwakoze cyane musigarane amahoro y'Imana